Komera komera muze. Yego yego. Umeze neza? Nimeze neza. Amahoro amahoro. Amahoro n'amahoro. Twakugendereye. Yego. Urimo urahinga? Niwe ndahinga. Urimo urahinga iki se? Ndahinga ibishyimbo. Urahinga ibishyimbo? Eh. Twakugendereye rero twebwe muri gahunda yacu twitwa Ishusho TV. Yego. Aho dusanga abantu mu mirimo yabo. Ubu twatwerekeje ku mukino w'ikipe bita Rayon Sport igiye gukina na Police ari Muhanga. Urayizi se Rayon Sport? Rayon Sport urayizi. Ufane umupira ubundi urawuzi mbere na mbere muze uretse guhinga cyo bita balo balo urayizi ndayizi ariko unareba abantu kubone rwose hanyuma se umupira uwuzi iki mu kibuga abakinnyi bangahe muze ikipe ifite abakinnyi bangahe ikipe ifite abakinnyi 25 25 ikipe imwe ikipe imwe ubwo n'indi ikagira 25 none se umupira wigeze ukina ukiri umujene umupira nigeze gukina ndo umusore kugwanta gozera Kubwande kubwana gozera nuwa hehe kwakinaga umupira ibwami ibwami yeho bita kurukari hari inyanza inyanza wabayeyo kwifatuma ubwo hari kuwe mwami hari ku mwami Rudahigwa Rudahigwa kaka Rudahigwa wa mugani na na Rayon Sport nubwo icyo gihe yatangiye ninaho ninahi wabo ninahi komoka ariko nkubu ufite imyaka ingahe muze ufite imyaka 77 77 ukaba urumusaza ariko wanarebyeho umupira yego Ukabufana iyi ekipe ndafana reyo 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 kuko ni ekipe ikomoka ariko uname ngufashe nange guhinga unanyigishe nyabunika isuka mberuka kera nkiri mu cyaro nageze Kigali ndahinga he hinga aho nushye ninganga oya hano hari urushye muze hinga gendera ha umuntu agenda ahinga yamara kukora urugyo gijyuzuye akongera kaje uzana gutya cyangwa nkora amabimba oya nagutyo n'ugusandi ntabire nyine tukateranye eh hanyuma rero wambwira guti Rayon Sport Rayon Sport Rayon Sport ni ikipe gakondo yahereye ku mwami wa mbere ku mwami wa mbere na kuva ku bwa Rudahigwa warayirebye none se muze ariko gihe cy'intore zitwa gurugerero bamana no gukina bakabizihiza bakababyinira bahitaga babyina nyuma y'umukino nyuma y'umukino urangiye none se hari na rimwe muri iki gihe cyangwa se nko mu myaka ishize wigeze ureba Rayon Sport n'amaso yawe yaba kuri televiziyo cyangwa ahandi iyo Rayon Sport nagiye Kigali kuyireba ku iyihe stade muze ku stade Amagaju stade Amagaju yahari Kigali yahari Kigali warebye Rayon Sport rwose yamaye nka yanjye none se hari umukinnyi wa Rayon Sport n'umwe uzi muze hari umukinnyi kuva wamenya Rayo wari wabona wayo barimo bande se barimo ba basimbuye bakarebye bahurivye karekezi uramuzi karekezi Jimmy Gatete ba Jimmy Gatete bakatauti wari hanze katauti oye kimwe muze katauti yagiye yitabye imana ndabize bo bose bari baragize barashaje yarashaje imana imuhere gukora idashira hanyuma se muze Rayon Sport yo yatsinze ubumva bimeze gute yo yatsinze match yayo yatsinze nuko ngo u Rwanda rwa Gasabo rwa rwatsinze rwose iyo Rayon yatsinze igihugu cyose cyo cyatsinze ni ikipe y'igihugu none ahubwo nkawe wa mugani utuye hano utuye hafa hano ku Kamonyi tugusanze Rayon yatsinze hano ku manda biba byifashe bite no tangwagara ngo reka za Rayon yatsinze mu makaritsi abantu baratamira baratamira nzago bataze ubundi bagatamira byeri itingiti kahanyura reka yakeko rwose none se ubundi guhinga neza kandi mu ndabi we niko ngira ugira cyo urambesha rwose nawe menya ukubona ndi umunyamakuru ariko ngo nyigisha rwose umunyarwanda ndi umunyarwanda wagakwiye kunyigisha niko nyine hangeregeje ibi bya mikoro bishaka kwanga nkasubira kwisuka Yandi bangu umuntu yasubiye kwisuka. Kandi isuka ni dutunze twese. Ni nayo wa mugani ituma tubona ibyo kurya. Ni numwuga mwiza. Numwuga mwiza? Eh. Uzira ki kwiba n'umurimuka. Okay. Wahinze ntiyiba. Aha. Hanyuma se muze. Rayon Sport igiye gukina na Police. Police urayizi ikipe bita Police FC. Ndeyizi. Mbwira nk'amakipe atatu yo mu Rwanda se atari Rayon Sport. Rayon Sport. Aha. Iyindi. Police. Yego. Na nire abasirikare ba peri. Eh. Na na marine ariko iriya y'abasirikare iyo yabatsinze ubumva bimeze bite oya barana dutera imigeri nta nubwo izi gutera ahubwo ajya tujyamo n'imigeri kubera igitugu ntabwo ikwiriye gutsinda mwebwe ni mwebwe muzi umupira Rayon Sport abanyarwanda bagakunda ikipe y'abanyarwanda Rayon Sport gakondo muze twavuze amagambo menshi reka nkuha akambaro ka Rayon Sport siko bimeze unakambarira ha rwose reka nkakuzanire we nta kibazo ariko kame Freddy
kameramani rwose ushatse wanahita ukambarira ha oya eh cyangwa ukambarira mu rugo wenda je nkambara ngiye kwikipe gashiremo nabantu badukurikiye babanze bakarebe eh siko bimeze mu kafoto eh urebe niba kakubereye aka ni akantu keza cyane ka Rayon Sports rwose ikipe yawe nuko wayirebeye inyanza kwa Rudahigwa yawe kera kugeza nawe yamugiye eh n'ubu uracyayikurikira niyo ngikurikiriye kuko ni ikipe nyarwanda ujye unyumvira heza kuri Radio Rwanda eh kuri Radio Rwanda no kuri City Radio eh ariko sara abanyamakuru zimuse ari abanyamakuru b'imikinuzi b'imikino eh cyangwa kuri radio wumva iki abo kuri radio ndabazi bande mpa mu rugero haruriya eh haruriya we winayibonye witwa Barore ah Cleophas Barore eh hari na nabakobwa bari uzanganyira aha nawo nyina witiranwa na nyina eh Victor yanganye eh okay ah nabimikinuzi abimikino ntago abimikino urabumva bareyo ko bari kujya kuri match eh nabawumva abimikino nta numuze abimukino agisare rugangura nta uze eh rugangura uramuze ndamuze ah urabeshya muse umusore mwiza cyane uramubonye ubwitse hica guruka uguruka rwose nta wundi hari undi bitanze eh abimikino bari abakuri ya Rwanda Hari ndu witiranwa na Gatari. Gatari. Cyangwa uravuga Jean Lambert Gatari. Ye Jean Lambert Gatari. Eh wakere. Wakera. Eh. Kwa ruwo bita Gatari. Gatari. Gatari w'umusore. Jamaa ha. Imibiri yose. Nawe uvuga imikino. Uvuga imikino. Aha. So hanyuma muze. Ubwo Rayon Sports ukaba wumva wifuza ko itwara nk'ibihe bikombe. Rayon Sports. Eh Rayon Sports. Nge ni yo ntayi bari bikombe. Eh. Na kwifuza nifuza yuko ahora n'insinzi. Yahora n'insinzi. Aho yari igikombe nicyo kintu cyiza muze. Gutwara igikombe. Gutwara igikombe. Cha eh. Ubundi ibikombe biba mu Rwanda uzi nibi. Nani nzi cyo bita bronze. Bronze? Ni igikombe cy'iki muze? Buriya baba hemba bakiniye hanze. Eh cyangwa uravuga bronze. Ye bronze. No mudari. Umudari wa bronze. Abantu wa zahabu. Hariho ni wa zahabu. Ehe. Eh ubwo Rayon ibikombe uzi nicyo cya bronze iyo yasokeye igihugu. Ariko ntabwo iheruka gusokera igihugu muse. Oya iri mu marushanwa mu Rwanda. Eh. Bari mu ntuza. Bari mu makampani mu Rwanda kugira ngo izaru indiyo manota azabone kujya hanze yurira indege yurira indege ijya hanze ariko wari wurira indege muze wari wurira indege oya nagende mu meri kera ndi hanze mu mahanga muki icyo bita imeri imeri ni iki imeri ni kiriya kintu gikura imitwaro ku cyambu ni ukuvuga ngo indege itwara iyo mitwaro yazanywe n'icyuma cyitwa imeri kigaparika ku cyambu okay cyaparika ku nyanja indege igahaguruka na bya bindi hanyuma muze ubwo tugiye kukureka rero nako twegere ku mupira tujye kureba umupira yego ariko mujyane insinzi rero tujyane insinzi hanyuma rero ugire nk'ikintu ubwira abayobozi ba Rayon Sports ikipe ubasaba iki kugira ngo ikomeze ibaye ibyishimo bavuga ati iyo Rayon yatsinze hano ku Kamonyi abantu baba bishimye naho abantu bava wenda nk'imuhanga cyangwa yakineye mu ntara ubona ko uburyo bwo ari bwose uburyo bwo ari bwose eh nicyo usaba abayobozi ndasaba abayobozi ba Rayon eh ko batagomba kugwabira bagomba guhana n'insinzi mu Rwanda rwa Gasabo mu Rwanda rwa Gasabo rwacu mugatsinda APR tugatsinda APR kuzageza isirangira rwose ariko APR iyo yabatsinze ubumva umeze ute turakonje n'icyupukanirwa kuri mwe iyo APR yatsinze Rayon biba ari ubu biba ari turi mu kato eh n'icyupukanirwa ariko ibatsinda barusha muze oya eh. Ni igitugu tuzi ko ari igitugu irahuramo imigeri n'igitugu iyo abatsinze urabihirwa pe baba inzoga ndayinywa ngomba itamanuka mu muhogo neza yayayaya ariko yatsinze ubwo twafite urwagwa mu rwino hamagara mugenzi we bakizihirwa tukarebye nabyo ewa ubwo ni uku kwivuriza ko Rayon Sports yawe yagiho itsinda izagiho itsinda ni ikipe yacu ikipe y'abanyarwanda ni ikipe twifuza ko igomba guhora n'insinzi tugasusuruka igihugu cyacu kikaguma kikajya imbere kigatera imbere nibyo nibyo ubwo rero reka tugushimire tuzagaruka aha tugusure twari twiciriye ku muhanda turabaye tuti kadusanga umusaza kubw'amahire dusa imirimo yawe ubona iyihe wowe ngo uyu musaza tubangikanye hakurya na wara n'urusenda rwanyu muhinga nuko ngo urusenda rwa muze nayo nibagiwe akantu wara ntiwambeshyera ngo ureba mu kwezi ngo ukamenya ko irayidi yabaye wumva nihariya ku musigiti mugire ngo nkuti muhagarare murabona igishushanyo cyako cy'abasilamu urareba ku isonga ryaha kuba guheze nk'umuheto irayidi uyibona mu mwogo wa ka kantu kameze nk'umuheto iyo urebye mu kwezi ubona irayidi kimwe nuko hari igihe mwazaza wenda gutangiye kuva nzakwereka ko harimo imvura
nubwo itarimo ni yirimo iyi mvura igiye kugwa wowe uyibonera mu kwezi yibona mu kwezi ah muse urambe ndaje bayitoka none akanyuma hari ibintu bambwiye ngo abasaza ngo mwamuzi kubara amasaha mutarebye ku isa nkubu ndabona ntayo wambaye na telefone ubwirwa n'iki gihe ubwirwa nuko nibyo ndi mu gukora isa higeze n'isa higeze ndahingura kuko mba numva ingufu zimaze kuruka muze reka nkubaze aka kanyu utambeshye urabona ari sangahe ureba iki gicucu cyanjye senzu kubireba turahita tureba ku isa satani zirabura mukeye mu kanya bya isaine n'igice ubu satani zirabura karibu uterebye ku isa nta n'umuntu wabikubwe wowe ni murebe Karaure ndebere ni sangahe? Tamahe nka yake. Usaza rero ntabwo usanzwe nawe urakase. None se urumva zitabura. Mukaje muri bibugire. Ureta ubimenye. Iyi stoko ndayitera mu mugezi nyihanagu. Njye gufata icupa. Muze urakoze cyane yo kutuganiza kuri Rayon Sports. Imana ibafashe. Reka dukomeze urugendo tujye kureba umupira. Ikipe yacu. Eh. Ni umunyamahanga ntiyaza mu Rwanda. Eh. Ayagura ubwene igihugu. Utabugura. Ariko ni ikipe y'igihugu. Ni ikipe abanyarwanda bakunda. Dushimangiye twe. Mugomba gutsinda iyihe? Tugomba gutsinda APR, tugatsinda za Etenseri, za Marine. Yego. Hakuzi n'amakipe menshi muze. Eh rwose. Akazi keza rero uhinge weze. Makaju ibiki byo di. Eh wakoze cyane rwose. Neza. Namwe muzarya. Umunsi umwe ahubwo tuzagaruka. Ari ni wambwiye ko tuye kuri kariya gasozi. Tuzaza dusangire. Rayon Sports niba yagize ibyo igeraho n'iyitabigeraho tuzaza nk'abanyarwanda nk'uko twakiriye iki geraho kuko niyo kipe gakondo niyo kipe y'abanyarwanda fondasiyo twuririraho twese Rayon Sports iro ire yabaye akaririmbo kayo zira abariyo akaririmbo kayo zira Rayon Sports Rayon Sports se eh abariyo inteko ya arako bita murera bakazi kabare bakavuga guki ngo yura yewe murera murera ikipe y'abanyarwanda murera we yewe murera uruzi ruramutwaye murera we yewe murera asante sana urakoze cyane muze reka shakaho nkaraba nanjye subira arameze neza cyane urahabona urakoze cyane reba ire ya handi harimo amazeriya harugura mwafunze ariko urakoze ntacyo nanjye ndishimye yego mbonye abana b'imana banganiriye abasore bawe rwose twa kandi muri mu kazi kandi muzahora akazi kanyu kazarambe urakoze cyane kandi mbifurije kuramba musiba ubumuga asante rwose ubwo mwaratsindaga kandi twaratsindaga ahubwo bakabaho bateguye n'akanyamaswa turyaho ubwo agize ngo twari twaberagaho Rayon Sports yatsindaga mwaryaga ikimasa bakakiba bagatukari ngo ni akanyamaswa akanyamaswa kororwa kw'inka nyine